Ese wigeze utekereza isi itarimo amafaranga, intambara, amakimbirane, ibibazo, umwiryane, ese by'iki gihe byateye? Mu isi aho abantu baba mu mahoro yuzuye, nta guhangana, nta kwikunda, nta mashyari, nta nzangano. Ariko umunsi umwe hakaza ikintu gito cyane kikaza giturutse mu kirere, kigahindura ibintu byose. Iyi ni inkuru ya The Gods Must Be Crazy, cyangwa se Imana ishobora kuba ari insazi. Iyi filime yasohotse mu gihe cya kera kandi ndakeka abantu benshi mwarayizi. Ni filime yanditse ubukombe cyane pe. Dutanye mu butayu bwa Kalahari, hari ubwoko bw'abasangwabutaka bita Bushmen. Babagaho mu buzima bworoheje kandi bwuzuye ibyishimo, nta mashyari, nta nyota y'ubutunzi, nta ntambara. Ibyo bafite bakabisangira hamwe buri munsi, kandi buri wese anejejwe n'ubuzima barimo. Ndagira ngo muramwibuka cyane nk'umugabo twavuga bitaga main actor, cyangwa se umukinnyi w'umwihariko. Uwo mukinnyi benshi bamuzi ku izina rya Sagatwa. Yari umwe muri bo. Yari umugabo ucisha bugufi, w'umunyakuri kandi wubaha kamere y'abantu n'abandi n'ibindi bintu bya kamere n'ibidukikije byose, mbese muri make. Umunsi umwe indege yanyuze mu kirere, umupilote atabizi ata icupa rya Coca Cola. Ubwo yari amaze kunywa agasoda, ajugunya icupa. Iryo cupa ryaguye hafi y'abo basangwabutaka bari batuye. Mu ntangiriro iryo cupa ryazanye ibyishimo, ribafasha gusya imbuto, gukina no gukora imirimo itandukanye. Baryita impano iturutse ku Mana. Ariko bidatinze ibintu birahinduka. Icupa ritangira guteza amakimbirane. Buri wese arishaka, akumva ashaka kurikoresha bya bintu byakoraga byiza cyane. Abantu batangira kurwana ku kintu batigeze bamenya na mbere. Ubwo ni cya kintu cyari kije guhindura ubuzima bwabo. Cyangwa se Sagatwa, umugabo w'icyamamare kabisa, yabonye ko iri cupa ryazanye umwijima n'amakimbirane mu bwoko bwe, ahitamo kurifata, yiyemeza kujya kure cyane ku mpera y'isi, nk'aho Imana zitari kugira ute, zitari kugeraho kugira ngo zongere zigarure rya cupa. Mu rugendo rwa Yaje ajya munsi ya kijyambere, cyangwa se munsi twakita y'ubu, asanga harimo abazungu atigeze abona, amategeko adasobanutse, abapolisi, amashuri, ibintu by'ibitaro, mbese ibintu bishyashya, imodoka, inzu, ibintu bishyashya cyane. Abona isi yuzuye akavuyo kandi bari bafite ibintu byinshi ariko batishima. Ugasanga abantu bafite ibintu ariko wapi, nta mahoro. Ukabyuka kare kare birukanka, ibintu byarakaze, nta mahoro, kandi bafite ibyo kurya bigomba no kubabeshaho kuruta ukuntu bo bari bariho, kandi nta kibazo bafite. Cyangwa se ariho Sagatwa tuzi, yasanze abantu birirwaga barwana, babeshya abantu, bicana, kandi bahora bahangayitse, nta kunyurwa, ibintu byarakaze, kandi ubuzima bari barimo wabonaga buri hasi, ariko babaga bishimye, banezera, bameze neza. Turakomeza. Atungurwa no kubona ko ubutunzi bwinshi butazana ibyishimo byinshi. Gusa abonye kuba wagira ibintu byinshi bitavuze ngo uragira umunezero, kandi Imana bitubwira, cyangwa se basoma batubwiye. Kugira ubutunzi ntabwo bingana n'umunezero, ntiwazatubeshye. Ariko iyo umuntu adafite ubutunzi yumva abugize yagira umunezero, ariko umunezero ni muri we, nk'uko basanga ubutaka ba Bushmen, cyangwa se ba muri Kalahari ba Sagatwa, bari bafite ibyishimo kandi badatunze byinshi. Amaherezo ya Zingi yageze aho ajugunya rya cupa, asubira mu bwoko bwe amahoro, agaruka muri bwa buzima uko bwari bumeze na mbere, bongera basubirana ibyishimo byabo. God Must Be Crazy, cyangwa se isomo twakora muri God Must Be Crazy, mu Mana ishobora kuba ari insazi, twigisha ko akenshi iyo twita iterambere bishobora kudutera ibibazo kurusha ibisubizo. Ibyishimo nyakuri ntibituruka ku byo dutunze, ahubwo biva ku mahoro dusangira no kubana neza n'abandi. Kandi niko kuri ibyo barya, niko bitubwira. Ntabwo gutunga ari byo byatuma ugira amahoro, kandi gutanga biranezeza kuruta guhabwa. Murakoze cyane, mukore subscribe na share, ubundi ibintu byiza byinshi bibageraho kandi cyane. Murakoze cyane.